haze kuta jewe numvishe mpindutse muri nge hashize nk'iminota nka 30 numva umubiri wanje nahindutse sinzi ikintu numva meze. Uyu ni umwe mu basore basanzwe bakora akazi ko kwikorera imizigo mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge. Aravuga insanganya we nayo nyuma yo guhabwa akazi ko kujya kujugunya ganga kene kugira gashobore kuba yabona maramu. Nyuma yo kujya kujugunya kaganga kene arasobanura insanganya agiye ahura nayo. Mpamagaye ngo njye kumutera ipusi. Ipusi njenje kureba kubera ko nanjye ndi umugabo w'abana. Ndavugane nago najya kujugunya ipusi narabyaye njyewe nireka mbanze ndebe icyaricyo nije nsanga nura mutwe w'ihene ra mutwe w'ihene kintu nakoze nawe ufashe ujyana hararuguru nabanje kujya kuzana ibifuka ushyiramo umugabo w'umupaseri wa hano naraje ndaza ndawureba sangana mutwe w'ihene ndavugane ndajya kukijugunya ampaye amafaranga mbone irasiyo yo kwishyirira abana. Jewe numvishe mpindutse muri nge hashize nk'iminota nka 30 numva umubiri wanje nahindutse sinzi ikintu numva meze n'umuhungu mugenzi wanje dukora namba nabubwiye ntariko ni nubwo ndi kwijajara ndumva meze nabi cyane rwose bimeze nabi ariko ati se ati bigenze bite mba ndamusobanura kubera ko we ntiyarahari yari yagiye gukorera ku muhima bandamusobanura ukuntu ibintu byagenze arambwira ati rero ati ndabone njyewe biriya bintu ari byo bakwikuriye ati ngwino gusindagize nkugeze mu rugo abanje nyura ahantu ku mukecuru ahantu nabaga bandamubwiye ntariko mukecuru ejo nahuye n'ikibazo umuntu yaneruje ibintu ntariko numva ntameze neza ati se ati bimeze bite ubwo aragenda aca imigombe ibiti biti imigombe ku buryo bimwe yanabinshyiziriye mu mifuka ati ubwo hari igihe baba baguteje ibintu ati ibi bintu ugende ugire ubyambare ati uze kuzana nimugoroba tubikuhagire ati ubwo ni ibintu baguteje naje gake gake ndaza ngeze ahangaha abahungu dukorana ndabasobanurira ndababwira nti ariko rero ni guherejo nyimara gutora kiriya kintu namerewe nabi cyane nyuma nkumva ikintu kiri kumvugiramo uriya mutwe wakuye hariya ngo wabusubije aho wabukuye nakweguka gutya nkabura umuntu nibwo negutse ndaza mbwira bari abahungu ahantu ne nabushyize mu ntaburi ndongera umutwe ndawuzana ngeze hariya ndananirwa umuhungu bita Gisangane ni wunzaniye abushyira hano ngeze ahangaha nshaka kugira ngo nongere mpaguruke ngende ebana mise nikubita hasi burumuka nuko bingendekeye nyine nuko nguwo urumva umeze ute ntago meze neza ariko rero ikintu mwafasha ngiye mumfashe nigire mu rugo urabasha kugenda so oya kugenda ntago ngenda niyo wenda nabona hari abahungu duturanye baramfasha njyewe ngende ngere guhaguruka ntago bishobora wapi byananiye ubu aka kaboko ndagira gutya nkumva ni nkaho ntako mfite njyewe bamfashe nigerere mu rugo wenda ngwe mu bana banje wacikohe ntago muri abanana yaje arambaza ngo kuki ngo ntagiye kukijugunya kure ni njyewe ntago nayo kukijugunya kure wambwiraga ko ari ipusi nasanze atari ipusi nakijugunya hariya n'ubundi mbwa zari kuzakirya nuko byangendekeye saba wihangana ibi kandi byaje gutungura abatari bake ndetse babihingwe nende bagira bati tubudankara bwo gusenga kandi basenga imana ishoboka kuki batabanze ngo bagisengere bagikureho abazimu n'abadayimoni kandi ikintu cyari kizanye nkuko babisobanuriye ko batagikuye abazimu n'abadayimoni ngo bakizugunye si ibintu bari bateguye bwabo sibyo wowe ukurikije uko ubibona wenda tutavuze ku byo babasobanuye wowe ibi bintu urabibona ute nk'umuntu uri hano ibi bintu ukuntu mbibona hari ukuba hari uwakihazanye afite gusebya hano harimo ishuri harimo n'urusengero hari ukuzana umuntu akagishyira hariya afite gahunda yo gusebya urusengero cyangwa gusebya ishuri kuko abona ko hari icyo riri kumwangiriza muri gahunda ze afite akaba yagishyira hariya mu nyungu ze ntabwo tubizi twebwe ariko mu by'ukuri ukurikije ko umuntu yatwaye umutwe w'intama akagera ubwo ananirwa kugenda no kuvuga akaba aryamye nk'uku nawe urabibona nk'ikibazo
ni ikibazo ariko gifite gushakirwa umuti hafite gushakwa washize gihanga hariya hafite gushakwa niba ari pasteur wakishize kuko nawe nago ari mu byemere cyane cyane ko nawe yakibonye ngo hariya hari uwakihaza nje gusabye ishuri hari n'uwakihaza nje gusabye urusengero hari no kuba pasteur nawe yakishize ku nyunguze cyangwa se itari nayo yakishize nge nuko mbyumva ndumva mwago byoshaka umuntu harimo difference ndende Uwayo umukarana akakazi ko kujya kujugunya kagahanga abisobanura uko Nitwa Ivani ndu muyobozi wa rino shuri rya Roque Nursery School usengero mfite indi mirimo nkora ariko ndu muyobozi w'ishuri niyo mirimo yange ya buri munsi ninde baramwe ngo nisuwiri ndamuzi numukarani akora hano ku isoko numukarani usanzwe ukora imirimo y'ubukarani ndamuzi dusanzwe dukorana asanzwe dufasha mu mirimo imwe n'imwe ijyanye n'isuku hano mu kigo ukuntu byagenze ejo kubera I parcelle ya cigera hejuru ya ruhurura ejo twasanze ikintu cyari kimeze nk'umutwe cyari kiri aha ruhurura ifatanirana na parcelle yacu cyane mu giteza umwanda cyari gifite isazi nyinshi cyane hari nko mu masayini hanyuma ndareba ndavuga ati rero ikintu gishobora kuduteza umwanda kuba cyari gifite isazi nyinshi cyane hanyuma nibwo nahamagaye wa musore dusanzwe dukorana mwese kino kintu kinjugunyire kitaza kunteza umwanda ko kiri kuzana isazi nyinshi kubana aragenda hari mu masaha ine aragenda arakijugunya ahubwo uyu munsi ntunguwe n'ukuntu cyagarutse ndetse nawe nkasanga yajyanye mu kigo twebwe ntago imyuka mibi igaragazwa n'iki nta kiri cyagaragaza umuntu n'umwuka mubi umuntu ashobora kuba afite indi ndwara aho kugira icyangombwa gikorwa n'ukubanza kuvuza umuntu n'ukubanza kuvuza umuntu ubuyobozi bwahageze burabanza burebe ikibazo afite ntago wajyana umuntu afite ikibazo ngo ugiye kumusengera kandi afite ikindi wasanga afite ikindi kibazo wasanga afashwe na corona mu buryo bwo kwirinda covid nibyo ngibyo twahamagaye inzego zibishinzwe zirimo zirabikurikirana murakoze cyane kandi mwihangana murakoze namwe kandi mugira ibihe byiza Kugeza ubwo twateguraga inkuru ibintu byari byikomeje kuzamba kuko buri umwe wese yibazaga ikiri muri aka gahanga dore ko abagera muri babiri bari bamaze kuba bahura n'ibibazo bidasanzwe mu mibiri yabo Ibazo mfite ni cy'umutungo w'umwana wanjye bifunze batwawe na Gaspari Rutabagisha twaraye tuvuye gushyingura urumva kwirimbi ntiyigeze aboneka ngo amushinje ko amubereye mu mwenda ku rusengero ntiyigeze avuga ati ambereye mu mwenda yashakijaho mu nzu mu wanjye n'umugabo witwa Zefaniya n'undi witwa Nsabimana baraza hano mu nzu wanjye muri Savu ndamubwira nti wa mugabo wati ngo ruvuraje aba akubereyemo amafaranga atambereyemo amafaranga umugani ndamuciriye naramubwiye ntumva utari ibyupfuye ajya ibyugiye ati subiramo mukecu ndongera nsubiramo ubwo bwarakeye hashize iminsi ibiri araza aranjyana mu modoka iwe anyirira ngo muri Huye butare ngo ahitwa kuri banke Gapereri kugeza n'ubwo yanjyanye iwe andara nayo naraye niyo n'uriya mwana twahuye n'akarengane k'umugabo utabagisha aduhohote akadutwara imitungo ya mukuru wanjye yajyanye mukecu amujyana muri banke hariya ihuye aramusinyisha amutegesha igikumwe ko ntago arazi gusoma aho tuyimenyaye tuza kwitabaza inzego dushaka ndetse n'umwavoka atanga ikirego gihera muri ribu ribu ya Muyira ikora dosiye yohereza mu karere ka Nyanza akari ka Nyanza gereza karere ka Huye Huye bashyira mu bushinjacyaha bw'ingoma ingoma batwandikira babika dosiye imara amezi agera muri arindwi aho dukurikiraniye turagenda baduha mahamagaza yo muburanyi wacu ngayo ubushinjacyaha bwari bwaduhaye nayo turayafite tugeze mu rukiko gihe cyo kuburana umushinjacyaha ahita atambikamo ngo ntago ngo bashyingwe dosiye kandi nta cyemezo cyo gushyingura dosiye dufite tutahutaburanye turangira umwavoka atangije ubujurire ajya mu bushinjacyaha mu rukiko rwisumbuye rwa Huye tugeze maduha ku itariki 15 z'ukwa 12 kuno kwarangiye kugeze naho ngo barabyimuye n'ubu ngo dufite itariki 12 z'14 z'ukwa kabiri ariko nabwo ntago tuba twizeye neza ko bizagenda neza kuko tumeze nk'aho turimo turakinirwa ubuntu by'umukino tutazi ibyo ari byo